uyu yari umuganga ariko ntabwo nibyo navuze. Reba mu ishuri, mu iseminari, ahantu barimo bakwigisha kuzaba umuntu wihaye Imana, ariko wowe watangiye gukora za propaganda zo gukora imyigaragambyo mu mashuri ngo mwirukane bagenzi banyu b'abanyeshuri. Muri segonderi mwirukane bagenzi banyu b'abanyeshuri barimo biga. Urumva already icyo kintu urumva ko yari agifite muri we kuva kera. Hanyuma aragikurana. Buri ikintu tutazi ni iki, nuko hari uburyo bajyaga bahura mu buryo bwo kuvugana, kuganira, kubaka ibyo bintu byose. Mwibuke kandi ko buriya abantu batajya babimenya, hariho system yari ikoze ya MRND, habagaho ba membre du comité central ku rwego rw'igihugu hejuru, ariko burya na prefecture yari ifite ba membre du comité central, aba membre ba MRND ariko mu rwego rwa prefecture, hakaza abandi mu rwego rw'amakomine. Buriya ibitekerezo byacagamo aho ngaho bikagenda mu buryo ibyo bintu Dami yavuze by'ibyobo. Koko wambwira umututsi bari kwishyira, ariko mwari muzi ko byonyine kera byari ikibazo kubona abatutsi batatu bari kugendana? Yes. Mwari muzi ko ari ikibazo cyane rwose. Mwari muzi ko ibyo bintu byonyine kuba muri abatutsi batatu muri kugenda mu muhanda byashobora gutuma mwareta polisi ikabafata? Okay, gendarmerie y'icyo gihe. So mbwira rero ukuntu abatutsi bari no mu mirimo isanzwe abatutsi batatu bicaranye bahagaranye bavugana byari ikibazo gikomeye cyane. Byari ikibazo. Yes. So abatutsi bari kwishyira hamwe gute kugira ngo bajye kuri morgue, ahantu muri compound y'ibitaro, mu gipangu cy'ibitaro, mukajyayo mugacukura ibyobo bingana bityo? Kuko ni ibyobo byacukuwe na Caterpillar, ntabwo ari ibyobo byo kuvuga ngo ni icyo washyiramo umuntu umwe, babiri, batatu. Abo batutsi bari kwishyira hamwe bate? Bakegerana gutyo bakajya muri icyo gipangu, bagafata amasuka, kuko tracteur na za Caterpillar ntibari kuzibona, mugacukura bababona. Icyobo cya mbere kikaba kiruzuye. Reka tubasuhuze inshuti bakunzi mukurikiye ibiganiro byacu kuri YouTube channel yacu y'Ikinyarwanda dukunda ID. Twizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza, kuri mwe mwese mudukurikira abumva ururimi rw'Ikinyarwanda aho muherereye hose, haba abari mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda, aho dukunze kwita mu ntara ya gatandatu cyangwa se muri diaspora. Nitwa Simon Muhumuza ye ubasuhuza. Twinjiye mu kiganiro cya none, ariko mbere y'uko twinjira ku nsanganyamatsiko tugiye kugarukaho nk'uko muri kubibona kuri screens zanyu, reka mbanze mikaze abo turi kumwe muri iki kiganiro tugiye kubana bakadufasha kugaruka ku ngingo yacu ya none. Turi kumwe na Bwana Roger Marc Ruti, akaba tuvugana ari mu Rwanda. Ngo ikaze Bwana Roger Marc Ruti mu kiganiro cya none. Murakoze kuduha ikaze Muhumuza. Turi kumwe kandi na Bwana Egide Ruhashya, tukaba tuvugana ari mu gihugu cy'Ubwongereza. Nawe Bwana Egide Ruhashya, ngo ikaze mu kiganiro cya none. Murakoze cyane Muhumuza kudutumira, ndanaramutsa abagenzi banjye tugiye gufatanya ikiganiro. Turi kumwe kandi na Bwana Damien Nkaka, nawe turavugana ari mu gihugu cya Canada. Nawe ngo ikaze mu kiganiro cya none Bwana Damien Nkaka, nanagusoza. Urakoze nenda ndakwikirije banyakugira Imana, unizeye gutubwira ikiganiro cyiza no duterukanaga twese nkuko nguko, ariko nubwo nibyo mugisha rero kwa twongeye kubonana. Yego, mu kiganiro cyacu rero cya none gira ngo abenshi n'ubundi mudukurikira murabizi, hashize imyaka igera kuri 32 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe mu Rwanda, ariko urugendo rwo guha ubutabera abayirokotse no kubiryoza abayigizemo uruhare rwo ruracyakomeje, nubwo hashize imyaka igera kuri 32 Jenoside ibaye. Mu myaka ishize ibihugu bitandukanye birimo Ubufaransa, Ububiligi, Ubuholandi, Suwede, Finlande, Canada n'ibindi byakomeje gukurikirana no kuburanisha abakekwaho uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse bamwe bahanishwa ibihano, abandi boherezwa mu Rwanda kugira ngo bahaburanishirizwe. Urwego mpuzamahanga, urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda ICTR, ndetse n'urwego rwasimbuye ibikorwa byarwo
byagize uruhare rukomeye mu gukurikirana bamwe mu bayobozi n'abateguye jenoside yakorewe abatutsi. Ibi umuntu yavuga ko byatanze ubutumwa bukomeye ko ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi bitazasaza kandi ko ababigizemo uruhare bashobora kubibazwa aho bari hose. Muri iyi minsi kandi urubanza rwa Dr Eugene Rwamucyo ruheruka kubera mu Bufaransa mu cyumweru duteye umugongo cyangwa se gishize, rwongeye kwibutsa amahanga ko ubutabera bukomeje gukurikirana abakekwaho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko nubwo hashize n'imyaka irenga 30 hari ibyemezo byafashwe mu manza zitandukanye. No muri uru nguru rero umuntu yavuga ko ruje rwiyongera ku zindi zagiye ziba. Ibi byerekana ko ari ikimenyetso cy'uko amahanga akomeje gushyira mu bikorwa inshingano zayo zo kurwanya kudahana. Ni muri urwo rwego rero muri iki kiganiro twifuje kuza gusesengura aho ubutabera mpuzamahanga bugeze mu gukurikirana abakekwaho jenoside yakorewe abatutsi, uruhare rw'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu gifitanye umubano nabyo, ariko n'umusaruro wa ICTR ndetse n'izindi nkiko twagiye tubona, ndetse n'isomo ritangwa n'urubanza turi bwitse cyane kuri uru ruheruka rwa Dr Eugene Rwamucyo ku rugamba rwo kurwanya umuco wo kudahana. Mu gutangira rero reka mpere kuri Bwana Egide Ruhashya. Hashize imyaka nk'uko nabivuze igera kuri 32 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe. Nakubaza nti wowe uyisesenguye ubona ari gute uru rugendo rumaze guteramo intambwe mu gukurikirana no kuburanisha abayigizemo uruhare, ubwo ndavuga jenoside yakorewe abatutsi? Ndagushimiye cyane Muhumuza. Iki kibazo rero ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko biterwa n'ubireba, biterwa sinzi na mezuru umuntu yakoresha, ariko icyo nakubwira ni iki, nuko birimo bigenda gahoro cyane kuko abantu bakurikiranwaho jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ni benshi cyane. Ikindi kandi bari muri ibyo bihugu. Yego Ubufaransa burimo baragerageza gutera intambwe mu gushaka uko batanga ubutabera, ariko dukurikije abari muri icyo gihugu na speed cyangwa se n'umuvuduko barimo bakoresha mu kubafata no kubashyira mu butabera, mbese umuntu arasanga iyo speed ari ntoya, uwo muvuduko ntuhagije, ariko nk'Abanyarwanda turashima ibigerwaho. Icyo navuga ni uko hariyo benshi cyane banafite amazina azwi, ba Serubugano barahari, yari chef d'état major w'ingabo icyo gihe imyaka myinshi. Hariyo abandi benshi bagize uruhare mu gutekereza no kubaka jenoside yari igiye rero gukorerwa abatutsi. Hari benshi bahari bari muri logistique yatumye nyine jenoside yakorewe abatutsi ishoboka. Hari rero noneho n'ababishyize mu bikorwa batanga intwaro, hanyuma ndetse n'interahamwe zatemye abantu bose barahari. Ibihugu rero hirya no hino byagakwiye kureba nyine n'iyi speed, nubwo yaba ari ntoya ariko iri gutangwa n'Ubufaransa. Uyu nguyu Eugene Rwamucyo, Dr Eugene Rwamucyo ni umuntu wakoze ibintu bikomeye, wakoze ibintu bitangaje, kandi yabikoze ubusanzwe yari umuntu wize kuramira amagara y'abantu. Kuba yarize kuramira amagara y'abantu, ariko we akabikoresha mu buryo bwo kugira ngo ahubwo aya magara ayabambure ndetse abashinyagurire, habeho n'igihe cyo kubahamba ari bazima. Ni ibintu bibabaje cyane. Ni umuntu wagize imbwirwaruhame nk'umunyabwenge, babonaga ari umuntu w'igitangaza, cyane cyane ko icyo gihe ababaga barize bakagera ku rwego yari afite bari bakeya, ariko yakoresheje icyo kintu cy'uko ari umunyabwenge, ahamagarira abantu gukora ibintu bitangaje we yise civil self defense. Donc civil self defense, ikintu cyerekeranye no kuvuga ngo abasivile bakora ikintu cyo kwirwanaho no kwirengera,
icyo gihe rero ndabamenyesha ko mwabantu mwe iyo ufashe umusivili ukamuha imbunda ukamuha ubushobozi ukamuha ikintu cy'uko afite uburenganzira ku wundi byanze bikunze nyine ni ibi byabaye, ni ukumurimbura, ni ukumwica nabi, ni ukumwica urubozo. Abantu yego wenda barabikurikiranye bamenye Dr Jean Rwamucyo ngo ninde, ariko nta n'icyo bitwaye kongera kubivuga, kuko ahangaha turagira ngo tugaragaze neza ko inshuro zose yagiye ku mbuga nkoranyambaga kandi azi ko iki kintu agikurikiranwaho, ariko nyamara akagaruka yongera mu byo yari yarakoze azi neza, ariko agatsindagira ibindi akoresha imbuga nkoranyambaga mu kwigisha no mu gukomeza gukora propaganda ndetse no guhimba, kuko ngiye ubivuga ni umuntu wanyibasiye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ibyo navuze mbeshya mu buryo bwerekeranye no ku interamwe zabayeho, rwose agera naho avuga ati nge ndi tayari gukorana deba na Egide Ruhashya, kandi ibyo mvuga icyo gihe nari mbizi, ni ibintu natangira abagabo, ni ibintu navuga nkavuga igihe byabereye naho byabereye, ariko urumva ko ari ikintu yari akomeje mu buryo rero bwo kugira ngo akomeze ayobye abantu. Ni ibintu yahimbye. Ikindi kandi yakomeje apfobya iyo jenoside. Uyu munsi biratangaje ko yavuze inshuro 3 avuga ko yunamiye abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abayirokotse, nyamara yamaze imyaka myinshi, murebe nawe igihe afatiwe, yamaze imyaka myinshi apfobya iyo jenoside adashobora kuvuga nk'ibyo yavugiye imbere y'urukiko. Uyu mugabo Egide Rwamucyo ni umugabo uvuka muri Gatonde. Gatonde ni mu cyahoze ni komine Gatonde, yabaga mu cyahoze ari Ruhengeri, ubu ni mu majyaruguru. Ni umugabo rero wavutse tariki 6 Kanama muri 59. Uyu mugabo uko yakuze ntabwo bitangaje kubona mu buto bwe ibyo tubonamo, kuko nibyo byari bigiye kumugira uwo yabaye. Yabaye rero yize muri primaire iwabo, ariko muri école secondaire yagiye muri seminari yo ku Rwesero. Seminari yo ku Rwesero ntabwo yagirangije kuko baramwirukanye. Ubundi seminari ntabwo yirukana abantu. Seminari rwose ni ahantu wagezemo ukabura umunyabwenge nta kibazo kihaba. Ariko muri iyi seminari haje kuba ibyo bitaga imyigaragambyo, ibintu byo kwidumbanya. Icyo gihe babyitagwa, hariho ukuntu babyita ngo mu école secondaire babyitaga ngo habaye agasimba. Iyo bavugaga ngo habaye agasimba ni igihe habagaho ibyo bintu byo kwigaragambya kw'abanyeshuri. Uyu mugabo rero yaje gukurikiranwa, baza gusanga yararemye agaco k'abahutu bagombaga kumerera nabi abatutsi bigaga muri iyi seminari. Yabikurikiranyweho, baramwirukana, ajya kwiga mu mujyi wa Goma. Buriya yarambutse ajya kwiga mu mujyi wa Goma. Nyuma yaho aza kugaruka yitwaje cya kindi cy'uko yigeze kujya mu seminari. Ikindi kandi umwana wavukaga muri Gatonde ntabwo byari kwijyana, yaje rero kujya mu Nyakibanda mu seminari nkuru, rwose agerageza gushaka ngo kuzaba padiri. Ariko uko mubizi burya mu Nyakibanda, Nyakibanda ni ishuri rifatwa nka universite, ni ishuri ushobora kubeshya abapadiri ukaba wavuga uti reka njye bumbe padiri, ariko cya gihe cyo kuvuga ngo ugiye kuganira na ba musenyeri niho rero ugaruka ukavuga uti nyakubahwa musenyeri, rero naje gusanga ibyiza ari uko nzaba umurayike mwiza, reka njye hanze hariya, mwarakoze kunyigisha, ariko nzaba umurayike mwiza, noneho nzakorera Imana ariko ntari padiri. Kandi nyamara baba baragutanzeho amafaranga bagushyiraho ubumenyi, warize za filozofi na za teoloji, warize amashuri yose ashoboka. Nuko kuntu yaje rero kubona buruse ajya kwiga mu Burusiya, muri University ya Leningrad, ahana ni muri Petersburg. Agezeyo mu Burusiya ariga, ararangiza rero ababaye cyokoze nyine yarize n'ibintu by'ibwa system medical hariya zago. None ubwo rero aragaruka mu 1900, yagiye mu 1984, aza rero kugaruka ahita ahabwa inshingano nk'umuntu wari muganga,
harimo kuba kuyobora kiriya kigo cy'ubuvuzi cya Butare, hariho kuba yanakwigisha muri universite, uzi ko byose byabaga bifatanye. Aha rero niho yatangiye kugaragaza urwango noneho yigeze kugira muri école secondaire, arugirira abatutsi bakagenda bamwirukana, noneho atangira kurugira noneho no mu kazi, atangira kurugira mu mashuri, kumerera n'abanyeshuri. Abantu rero barabizi. Buriya ibyo bavuga ngo nk'umuganga yanze ko imirambo yandagara muri Butare, ese abantu bari bazi ko hariho ibyobo byari byaracukuwe hafi ya morgue? Morgue ubusanzwe ni ahantu batwara imirambo y'abantu bitabye Imana kwa muganga, noneho bakayivana mu rugo. Muri morgue niyo mpamvu iyo byobo biba biri hafi ya morgue, cyane cyane iyo utabonye abaguhamba. Burya bahamagaraga abanyururu bakaza bakabashyira muri ibyo byobo. Ariko mwari muzi ko ibi byobo ni ibyobo bibiri byari biri hafi ya morgue kandi mu bitarayobora. Ibi byobo byacukuwe kare, ibyobo bibiri binini byacukuwe kare. Umuntu akanibaza ngo ibyobo bingana gutyo ni ibyo kuzajya bijyamo umurwayi umwe babiri bapfuye? Ariko abantu bari bazi ikiri gukorwa. Niyo mpamvu mbabwira ko rwose bajye bareba ibyakozwe mbere, barebe noneho n'ukuntu jenoside yaje kuba, abantu batangire bashushanye bavuga bati ariko wa mugani byari biki. Hari ibintu byinshi cyane ubu ngubu umuntu agenda areba. Ikindi, hari ahantu mu Matyazo naho hari ibyobo bitatu byari byaracukuwe binini cyane. Ibyo byose byari kuzajyamo abatutsi bo muri Butare. Ibi rero Dr. Rwamucyo ibi byose yari abizi. Ibyo rero kuvuga ngo yafashe abantu babateruza za caterpillar babashyira muri ibi byobo, hariho ubuhamya bw'uko abenshi babaga bumva. Kuko umuntu ashobora kugutera icyuma, ashobora kugutema, ariko ntushoremo umwuka. Turabazi benshi uyu munsi bahagaze kandi bagiye batemwa, ariko Imana igakinga akaboko, nk'uyu munsi akaba atarashizemo umwuka. Uyu munsi tukaba tumubona n'ibisare, tukaba tumubona n'ibyo bintu byose biranga ko ubwo bugome bamumukoreye, ubwo bwicanyi bamukoreye, ubwo iyo jenoside bayimukoreye, ariko uyu munsi akaba ahumeka. Nuko yagize Imana agahura n'inkotanyi zikamukura mu mva, bakamukura mu yindi mirambo. Ariko icyo kintu cyiza muri Butare ntabwo cyababayeho, kuko hasa n'ahabayeho kure gatoya, baridagaduye. Noneho izo caterpillar zirabafata, babashyiramo ari bazima, bumva, barabata. Ubwo buhamya abantu barabutanze. None uyu munsi umuntu akaba yarabonaga abantu mu nkiko bogeza ngo ubwo baramushyigikiye, sapoti ngo ubwo irakomeye, batanze amafaranga menshi cyane kugira ngo afate abavoka benshi bashoboka, abavoka barindwi, bakoze ibishoboka byose kugira ngo uyu muntu azabashe gutsinda urukiko, noneho aba umwere. Koko mwibaze uyu muntu iyo agaruka akaza hanze, noneho byari kugenda bite? Koko ntabashe guhamwa n'ibi ngibi yakoze, mwumva ubugome yabikoranye. Ese muzi ijambo yavuze tariki ya 14 Gicurasi mu 1994, ubwo Jean Kambanda wari umaze kuba minisitiri w'intebe, ubwo yajyaga muri kaminuza, muzi ijambo yavuze ijambo ribi cyane, ijambo rimeze nk'aho ahamagarira abantu kwica abatutsi, kuko yavugaga ko nta gushidikanya umwanzi ari umututsi, nta gushidikanya ko abatutsi ari ibyitso, nta gushidikanya ko ikigomba gukorwa ngo kizwe. Koko ibintu nk'ibyo ngibyo wabivuga uri umuntu dogiteri, ukambwira ko igihugu kigiye kugufata gute, ko uba utanze umurongo w'ibigomba gukorwa. Ikindi kandi kuba ubivugiye imbere y'umuyobozi mukuru, premier ministre, aba ari umuntu ukomeye. Ni ibintu. Ikindi kandi arimo bivugira muri prefecture perezida avukamo, sindi ku bwabo Theodore yavukaga i Butare. Ni ibintu ariko ubanza na Kambanda ari yavukaga, na Kambanda ubanza ari yavukaga, na Kambanda yego.
abantu bazatubwira. Ibi rero ni ibintu bikomeye, reka wenda tukomeze tuganire, ariko ikintu nababwira ni iki, ni uko rwose ubutabera bwaragaragaye. Yego imyaka 27 ku bintu aba yarakoze nk'uku nguku, haba kwigisha, haba kubishyira mu bikorwa, ndetse no gukomeza kubivuga igihe biba byararangiye, ushinyagurira abatutsi barokotse jenoside yakorewe abatutsi, uza ku mbuga nkoranyambaga za YouTube channels zikwakuranwa, uza ubwabyo ibingibi yagakwiye kuba ubwabyo yarabibashijwe ku ruhande. Ariko nubwo imyaka 27 ari mikeya, ariko nibura ubwo butabera bwaratanzwe. Nibura abaturage bo muri Butare uyu munsi umuntu yavuga ko ubutabera babubonye. Birababaje ko hariho abashobora kuba barigendeye batamenye uko uyu mugabo bashije gushinjwa n'inkiko bakanabihanirwa, ariko icyambere cyiza kandi kirimo n'iki nuko yabashije gukatirwa. Murakoze cyane. Dushimira rero n'abavoka bahabaye, bakaba barakoze igikorwa gikomeye mu buryo bwo kumushinja. Murakoze. Murakoze cyane. Hanyuma Bwana Damien, wumvise Gilles wenda uko agerageje kubinyuramo n'amateka y'uyu mugabo, wenda nawe niba wenda hari ibindi umuziho watubwira, ariko wavuga ko uru rubanza rwa Dr Eugene Rwamucyo ari ikimenyetso cy'uko koko abakoze jenoside batigeze kandi batazanigera bacika ukuboko k'ubutabera? Niba ari byose, kubera iki? Nongeye nshimire Gilles cyane. Gilles asa nkaho abivuye mu nzi kandi abisobanura bihagije, kuko n'ubundi tumusobanuriye igihe kirekire uyu mugabo Rwamucyo. Ariko kumugarukaho sinzi ko ari bo bwonyine, tuzasubira tumugaruke kuko Rwamucyo nta nubwo yari afite ubugome busanzwe, harimo n'ibintu bimuryohera kubivuga, kwerekana ubugome bwe. Byari ibintu yumva afitemo ishema cyane kwerekana ubugome, kwerekana ubutindi afite, n'agasuku kahambaye cyane. Nk'ibyo avuga ko yashaka kuvugana na Egide ngo bagire deba, amubwira ngo interahamwe ngo zavuye n'umushinga wa Perezida Kagame na Perezida Museveni. Yagiye bisobanura kuza YouTube nyinshi zitandukanye. N'ejo kuri space twamushyizeho avuga ngo interahamwe ntabwo bari bazizi. Kubona ngo interahamwe ntibari bazizi, akabihamya akabishimangira. Tuzi uko interahamwe zagiye bazirekrita, tuzi n'abaturanyi bacu, tuzi imiryango yabo, tuzi uko Habyarimana yagiye gutangiza umushinga w'interahamwe ku mugaragaro, avuga ukuntu azaba, tuzi Ngiromati Matayo. Ibi byose ngo ntabwo yari azi iby'interahamwe. Ni ibintu bikomeye cyane. Ariko ikintu gikomeye kiruta ibindi ni uko ubutabera buratanzwe. Uko butanzwe kose, uko bwatinze, yego interahamwe imwe yafashwe turabishima, kuko n'ubundi inshingano zo kurikirana interahamwe mu by'ukuri ni inshingano z'igihugu cy'u Rwanda, niyo bakwiye kubakurikirana. Ariko kubera ko tudafite ubushobozi bwo kubaza ayo mahanga, tubashyiraho mbese ko bubaza inshingano zabo, bagenda bitwaza byinshi, bigenda bitwaza ngo uburyo bw'ubukungu, finansoma. Ariko tukavuga tuti niba mutabishoboye muvuga ko bitwara amafaranga menshi, kuko urubanza rumwe rw'interahamwe ejo numvaga bavuga bishobora kujya munsi ya miliyoni 3 z'amayero. Mu gihe umuntu bamuzanye mu Rwanda akajya yakorera ibyaha, bakamushyira muri gacaca bikarangira, bakamushyira ngo bikarangira, nta nubwo byatwara amafaranga na gutyo, ntibishoboka. Ariko icyo bitwaza nicyo ngicyo, rimwe na rimwe bibarimo n'inyungu za politiki. Kuko nakurikiye ku gihe kiganiro yagiye none na Maître Karongozi, asobanura ko mu Bubiligi ukuntu bitambitse kwanga ko aburanishwa uyu Rwamucyo. Kandi wategetse Rwamucyo, abantu bagiye kumushyigikira bamaze nka gukora imyigaragambyo cyangwa se bajya mu neza mitingi mu rukiko. Nakuri ikiganiro cyo ba Maître Karongozi na Karerimo, hari ahantu yavuze ngo niyo bwa mbere yabonye umuntu yaje ashigikirwa ku buryo nabo bavuze amazina bitwa wa mudamu wayoboraga Onapo, Nyirasafari, yavuze amazina abantu benshi n'abaruharwa bazwi n'abaje kumushyigikira. Nyirasafari yaje muri abo bantu.
yatanze video conference. Urumva ariko ubwo uburemere urumva uburemere bwo muntu, uyu muntu yari kitangaza mu ntera hamwe, yari umuvugizi wazo, bamubonagamo nk'igihangange kuko nk'umwicanyi wakwiriye, nk'umwicanyi ugomba kwerekana agasuzuguro ke. Nicyo gitabo cye yanditse avuga ko umushinga w'intera hamwe waturutse, yabivugaga atabihisha kuri za YouTube zose na message zatangwa yagiye atanga. Icyo dushimira urukiko nuko nk'uko Ejido babivuze, abashoboye kumushinja bakerekana ibimenyetso, kuko mu rukiko ntihajyaho ubufana, hajyaho ibimenyetso, kandi ibimenyetso bya Rwamucyo biri mu muhanda, biri mu bantu. Rero no kwibasira abavoka no kugira gute, ibyo byose ni iterabwoba tutazatinya. Uzabona umwanya akabashinja azabashinja, uzabona uzafatwa wese, yaba umwe yaba babiri buri mwaka. Ni icyaha kidasaza. Icyo tugomba kwemera nicyo tuzi, nicyo jenoside ni icyaha kidasaza. Reka nukubigiye rero, n'utarafatwa ariko hari n'imanza zigeze kuri 3 enye zizakurikiraho. Utaracibwa imanza uyu munsi, n'ejo ruramutegereje. Kizambabaza no kuba zapfa bamwe batakurikiranwe, kuko yapfuye atakurikiranwe yitwa mwere, kabone ngo yabaye ruharwa. Niyo amategeko abera atera abantu urujijo rimwe na rimwe. Yego, murakoze. Urakoze cyane Bwana Damien. Hanyuma Bwana Roger Marc Ruti, gira ngo nawe rubanza wararukurikiye, ariko umuntu akaba yakwibaza ngo wowe utekereza ko rukubera iki byasabye imyaka irenga 30 kugira ngo uru rubanza rw'uyu mugabo, ko bigaragara binavugwa ko yari afite uruhare rutaziguye muri jenoside yakorewe Abatutsi, kuki bitwaye imyaka irenga 30 kugira ngo urubanza rwe rugere ku musozo? Urakoze cyane muhumuzangira ngo ku bijyanye n'iyi myaka, urabizi ko hari kiri n'abandi bakidegembya mu Burayi. Ubona ko harimo ubushake bw'abanyaburayi, cyane cyane Abafaransa. Uzi ko byatangiye Abafaransa ubwabo bataremera n'uruhare rwabo bagize muri jenoside yakorewe Abatutsi, kandi ari uruhare rufatika ruzwi. Kuba rero batemeraga uruhare rwabo, kuba bakurikirana abagize uruhare muri jenoside byabanje kugorana cyane. Ariko uko ubuyobozi bw'Abafaransa bwagiye busimburana, hari ukuntu bagiye babyumva, kugeza aho noneho ngira ngo byahereye ku bwa Sarkozy aza no mu Rwanda, ariko ku bwa Macron ho noneho byagize imbaraga, kuko hari amarchive bashyize hanze ajyanye n'ibyagiye bibera mu Rwanda, n'ubufatanye Ubufaransa bwagiranye na leta ya Habyarimana. Hashyirwaho na komisiyo yari iyobowe n'umugabo witwa De Clercq, yakoze ubushakashatsi ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi. Ngira ngo kuva icyo gihe nibwo Ubufaransa bwatangiye kumva uburemere bw'amahano bagizemo uruhare ya jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse bashyira n'imbaraga mu gukurikirana abajenosideri. Mbona ko ku buyobozi bwa Macron aribwo izo mbaraga ziyongereye, bitavuze ko hari n'abari baratangiye gukurikiranwa mbere, nk'aba Simbikangwa, nk'aba Tito Barahira, hari n'abandi bakurikiranywe benshi. Ariko ku gihe cya Macron ubona ko aribwo byashyizwemo imbaraga nyinshi cyane, ndetse n'ejo bundi ubwo bataha urwibutso, ngira ngo abonye ko noneho na Macron yeruye akavuga ko aba bajenosideri bose bari mu Bufaransa badakwiye gufata Ubufaransa nk'ubwihisho cyangwa se nk'ijuru rito, kuko Ubufaransa butazemera kuba icumbi ry'abicanyi bafite amaraso ku biganza. Rero ikintu cyagiye gitinza ubutabera, ngira ngo ni icyo ngicyo cy'uko Ubufaransa n'umubano bwari bufitanye n'u Rwanda wagiye uzamo agatotsi, bigatuma n'abakurikiranyweho jenoside cyangwa se abakekwaho jenoside badakurikiranwa, kuko n'uruhare rw'Ubufaransa rwari rutarasobanuka neza muri iyo jenoside. Ariko bimaze gusobanuka, nibwo ubutabera bwatangiye gutangwa mu buryo bweruye. Mbona aricyo cyagiye kibitinza ukuntu, ariko igishimishije ni uko birangira. Burya ngo nubwo byatinda, ariko ubutabera cyane cyane ku kijyanye na jenoside nk'icyaha kidasaza,
nta myaka ihari ifatika yo kuba twakwitwa ko byatinze cyane. Nubwo ubutabera butinze buba atari ubutabera, ariko icyaha cya jenoside cyo ntigisaza igihe icyo ari cyo cyose. Abajenosideri aho bari nabo barumva inkomanga mu mutima wabo ko badatekanye, kuko inkoni y'ubutabera ntabwo itagera. Kandi Rwamucyo ni urugero. Egide avuze ibyaha bye, yavuze amahano menshi yagizemo uruhare nk'umuntu wabaye umugome ku rwego rukomeye. Damien nawe abikomojeho. Ariko hari n'ibindi noneho bihari bigaragaza by'ibimenyetso byagiye bigaragara kuri Rwamucyo byagarutsweho no mu rubanza, kuko kimwe mu bimenyetso byashingiweho atashoboraga no guhakana ni disikuru ye. Hari disikuru yavugiye muri kaminuza y'u Rwanda mu nama yabaye mu kwezi kwa gatanu muri 1994, jenoside yakorewe abatutsi yari irimbanyije. Ahantu yivugiye ati yaba inzego z'umutekano, yaba abanyapolitike n'abandi bose mukwiye kugira imvugo imwe, mukemeranya ko abantu bari kwicwa atari abatutsi nk'uko biri kuvugwa, ahubwo hari kwicwa ibyitso, hari gupfa inkotanyi n'ibyitso byazo. Bati muramenye mutavuga ko hari abantu bari kwicwa. Urumva ko ari umuntu wari uri nko kubaka imvugo n'inyito y'ibiri kubera mu Rwanda, kugira ngo byitwe ko abantu bari gupfa n'abari kwicwa ari ibyitso by'inkotanyi, ndetse n'inkotanyi ziri guhungabanya umutekano w'u Rwanda atari abatutsi. Icyo ni ikintu kimwe mu madisikuru ye yari ihari, yari igaragaye mu rukiko, berekanaga akabura aho ayikwepera, akaba atabona icyo ayireguza. Ndetse hari n'ikindi cyagaragaye cy'uko ari mu bantu basabye imbunda, avuga ngo les intellectuels de Butare bagomba guhabwa imbunda nabo. Akaba umwe mu bantu ngo bitwa ngo aba intellectuels bahawe imbunda muri Butare. Ibyo nabyo ni ibintu byavugiwe mu rukiko. Nk'umuntu rero witwa ko ari intellectuel, ukumva ko ari gusaba imbunda mu gihe cya jenoside, urumva ko icyo yayikoresheje nta kindi ni umwicanyi yashakaga kuyicisha abatutsi, nk'uko aricyo gikorwa cyari kiri gukorwa icyo gihe. Rero uyu ni umwicanyi Kabombo. Icyo nanagarukaho nanone gishimishije kuba uyu muntu yarongeye guhamwa n'ibyaha, wenda turaza kongera kubidevelopa, ariko n'impamvu twanabigarutseho, kuko hari abafana benshi cyane bari baje gufana mu rubanza rwa Rwamucyo, n'izo nterahamwe zose n'abo ba Nyirasafari wumva bakoze amavideo conference bashyigikira Rwamucyo. Abo bantu ni abahakanyi ubusanzwe ba jenoside. Kuba barwana n'uko umujenosideri yagirwa umwere, si ugukunda gusa Rwamucyo, ahubwo ni ugushaka ko iyo jenoside iteshwa agaciro. Jenoside iteshejwe agaciro bikagaragara ko itabayeho, na ba bandi bitwa ko bayifungiwe mbere, imanza zabo zasubirwamo, ndetse bakagirwa abere kuko Rwamucyo nawe yabaye umwere. Icyo rero urumva ko tageti yabo yo gushyigikira Rwamucyo ntabwo igarukira kuri Rwamucyo, ahubwo ibinatagetinga na ba bandi baburanye mbere ya Rwamucyo, bashaka kwerekana ko iyo jenoside muvuga nta yabayeho, ntayigeze ikorerwa abatutsi, ntiyigeze ibaho. Ni muri ubwo buryo niba Rwamucyo abaye umwere, n'ababuranye imbere ye bazagirwa abere. kugira ngo abantu barumva ko tageti ari ndende. Kubona abantu bavuza induru bakajya gushyigikira Rwamucyo, ni abahakanyi ba jenoside baba bashaka ko jenoside iteshwa agaciro. Kuba rero yaratsinzwe akanakatirwa, buriya niyo anakatirwa umwaka umwe, buriya ikibazo si n'imyaka, niyo akatirwa umwaka umwe, ariko ikintu gihari giteye ishema gishimishije ni uko amateka arakomeza gushimangira ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi, kandi jenoside ntiyakorerwa abatutsi itari ishyigikiwe na leta, kandi jenoside ntiyakorwa itateguwe. Babahakanye rero birirwa bavuga ko jenoside itateguwe, yatewe n'indege ya Habyarimana yahanuwe, byose bihita bigaragaza ko ari ibinyoma bigenda bikwirakwizwa. Ngira ngo ni nayo mpamvu tubona babahakanyi ba jenoside kugeza amagingo aya ngaya basa n'ababuriwe irengero, cyangwa se bakabura icyo bavuga. Uru rubanza gutsindwa kwa Rwamucyo bwe ni nk'icumu ryabatewe mu rubavu, kuko byarabababaje, birabashegesha, kuko ubu babuze icyo bavuga, babuze n'icyo barenzaho, kuko
kuba inkiko ziri kubahamya ibyaha bya jenoside birashimangira ko iyo jenoside yabayeho, iyo jenoside ntiyabaho itateguwe. Rero ba bantu bavuga double genocide bari kugenda batsindwa buhoro buhoro, nacyo ni ikintu dukwiye kwishimira ku rubanza nk'uru nguru iyo tugize amahirwe nk'aya ngaya yo kugira ngo turutsinde. Yego, urakoze cyane. Hanyuma reka mwongere gatoya nunganire Ruti avuze ati icyangombwa nuko yahamijwe icyaha, uko imyaka bamuha yose yaba 2 3 ariko guhamwa n'icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi, iyo ni intambwe ikomeye. Ikindi Ejiri yavuze ibyobo, niwe muntu wamamaje mbere na mbere bigikubita yuko ngo ibyobo byagiye bicukurwa hirya no hino mu Rwanda, ko hari abatutsi babicukuye ibyo byobo bazajugunyamo abahutu. Abatutsi imyaka yose bagiye batutse muri kiriya gihugu, bagiye bicwa muri kiriya gihugu, buri gihe cyose bagiye kwa ikintu cy'uko abahutu bitabaye hakiri kare, bitabaye kugira ngo bitanga umwishi wabo. Muri ukangira umatemato yaravuze ngo ntabwo habaye jenoside, habaye intambara y'abahutu n'abatutsi, abanyuma abahutu bagaza abatutsi. Niko babivuga, niyo shusho babibonamo. Ukomeze ijambo ryawe Nyakugira Imana. urakoze cyane. Nari ngiye guhita mbaza Bwana Egide nti hari bamwe bibaza uko umuganga wari ufite inshingano nka Rwamucyo zo kurengera ubuzima bw'abantu ashobora gushinjwa kugira uruhare muri jenoside. Ese uru rubanza umuntu yavuga ko rwigisha iki ku ruhare rw'abanyamwuga, si ibyo wenda n'abaganga gusa, muri jenoside yakorewe abatutsi? Ko hari n'abandi bakoraga indi mirimo ariko bakajya mu bikorwa byo kwica abantu. Erega fonction icyo ukora ugikora wabanje kuba wowe, ugikora wabanje kuba umuntu. Akazi ukora kagutunga ntabwo gakuraho karagiteri yawe, ntabwo gasuprima temperama yawe, ntabwo gasuprima ibitekerezo byawe n'inyigisho warahawe imyaka n'imyaka. Uyu yari umuganga, ariko ntabwo nibyo navuze. Reba mu ishuri, mu seminari, ahantu barimo bakwigisha kuzaba umuntu wihaye Imana, ariko wowe watangiye gukora za propaganda zo gukora imyigaragambyo mu mashuri ngo mwirukane bagenzi banyu b'abanyeshuri. Muri segonde mwirukane bagenzi banyu b'abanyeshuri barimo biga. Urumva already icyo kintu urumva ko yaragifite muri we kuva kera. Hanyuma aragikurana. Buri ikintu tutazi ni iki, nuko hari uburyo bajyaga bahura mu buryo bwo kuvugana, kuganira, kubaka ibyo bintu byose. Mwibuke kandi ko buriya abantu batajya babimenya, hariho system yari ikoze ya MRND, habagaho ba membre du comité central ku rwego rw'igihugu hejuru, ariko burya na prefecture yari ifite ba membre du comité central, aba membre ba MRND ariko mu rwego rwa prefecture, hakaza abandi mu rwego rw'amakomine. Buriya ibitekerezo byacagamo aho ngaho bikagenda mu buryo ibyo bintu Dami yavuze by'ibyobo. Koko wambwira umututsi bari kwishyira, ariko mwari muzi ko byonyine kera byari ikibazo kubona abatutsi batatu bari kugenda? Yes, mwari muzi ko ari ikibazo cyane rwose. Mwari muzi ko ibyo bintu byonyine kuba muri abatutsi batatu muri kugenda mu muhanda byashobora gutuma mwareta polisi ikabafata? Okay, gendarmerie y'icyo gihe. So mbwira rero ukuntu abatutsi bari kwishyira mu mirimo isanzwe, abatutsi batatu bicaranye bahagaranye bavugana, byari ikibazo gikomeye cyane, byari ikibazo. Yes. So abatutsi bari kwishyira hamwe gute kugira ngo bajye kuri morgue, ahantu muri compound y'ibitaro, mu gipangu cy'ibitaro, mukajyayo mugacukura ibyobo bingana bityo? Kuko ni ibyobo byacukuwe na Caterpillar, ntabwo ari ibyobo byo kuvuga ngo ni icyo washyiramo umuntu umwe, babiri, batatu. Abo batutsi bari kwishyira hamwe bate? Bakegerana gutyo, bakajya muri icyo gipangu, bagafata amasuka, kuko tracteur na za Caterpillar ntibari kuzibona, mugacukura bababona. Icyobo cya mbere kikaba kiruzuye, mugacukura icya kabiri, icyo cyobo kikaba kiruzuye. Ntabwo byari gushoboka, ntabwo bibaho. Ikintu rero none wenda hano ngira ngo mvuge, ubwo waruvuze ku kintu cy'uko yari umuganga. Buriya erega wari uzi ko no gufatwa kwe yafashwe ari mu mirimo, yafashwe yagiye
muri anteroma ya Bosco barayagwiza, uyu nguyu umwe mu bashinze RTRM, sibyo? Ariko yakoraga mu bitaro by'ahantu mu majyaruguru y'Ubufaransa. Noneho umuntu akajya areba imyitwarire ye, aho ngaho yari ari umuganga mu majyaruguru y'Ubufaransa. Umuntu akajya areba imyitwarire ye, noneho aza kureba, ajya kuri interineti ashyiramo izina rye. Ashyizemo izina rye, haza ibintu nawe ubwe abyibazaho. Noneho gahoro gahoro babibwira polisi. Polisi itangira gushakisha uwo muntu uwo ari we, ankete ziratangira zibaho. Noneho bya bitaro biza kuvuga biti ariko uyu muntu wa mugani, aho kugira ngo tuzakomeze tumukoreshe kandi tutazi neza uwo ari we, reka tube tumuhagaritse. Noneho baba baramuhagaritse. Bwa mbere rero mu mujyi witwa Sanwa, aho hari ku itariki 26 Gicurasi muri 2010, nibwo bwa mbere yafashwe. Agiye rero muri iyi anteroma, bararekera arangira baba baramucakiye. Ariko hatangira ikintu cyerekeranye no gukomeza gukora iperereza, gushakisha. Hari ibintu bigeze kuvuga ko hari abantu bamubaye inyuma cyane. Buriya hariho urukiko, kuko bahise bamushyira muri gereza yitwa Bois d'Arcy. Iyi gereza Bois d'Arcy abitsemo, baramufunze. Urukiko rwa Versailles nirwo rwafashe decision yuko uyu muntu atagomba kujya mu Rwanda, atagomba kohereza mu Rwanda. Kubera iki? Kubera ko hagiyemo imbaraga nk'izo twari turi kubona ejo bundi muri ibyo bintu byose byari birimo bikorwa. Yego Ikora baruretse cyo koze. Noneho bakomeza bashakisha, bamushyiraho ijisho, bakomeza bashakisha. Buriya rero ngewe njya nibaza ibintu bimwe bimwe, nicyo gitumye mvuga aka kantu. Ugiye muri anteroma y'umujenosideri, ariko we wakurikiranwe n'ubutabera kandi bikamuhama. Wowe ugiye muri anteroma ye, wari usanzwe ufite ibintu by'uko hari ikintu cyagaragaye mu mirimo wakoraga, baraguhagaritse, byagakwiye kugutera ikibazo, ukavuga uti ariko hariho ikintu kitari cyiza, kuko niba bampagaritse nuko hariho probably ikintu bari gushaka. Okay, icyo kibaye kimwe. Habaho nanone ikindi cyo kuvuga ngo reka njye no gukundiranira no gushyigikirana no kugira gute, icyo nacyo uragikoze. Uragiye bagushyize muri prison, habaye imbaraga, yego uvuyemo, ariko uragarutse, ugiye ku mbuga nkoranyambaga. Bya bintu byose abantu barimo bibaza, bya bintu bituma abantu bavuga batari ko uyu muntu ni muntu ki. Noneho uragarutse, urabikonfirmye, urabivuze cyane ku mbuga nkoranyambaga, uratsindagiye. Bibaye iyi myaka yose. Umuntu kwabaza ibintu yakoze, ko ureba burya amaraso y'abantu ari igitangaza. Wari uzi ko iyi ngibi ari undi muntu wazibukira rwose, none bakajya bavuga ati ko umuntu mwiza niki, uburyo ubura ibindi bimenyetso biguma bigushinja bibura. Ariko uragarutse uvuze ibi, uragarutse urongera uranditse ibi, uragarutse. Ariko ubwo muba mwumva urwo rwango uko rungana, nubwo urimo uzi kushakishwa, nubwo uzi ko ubutabera bukuriho, nubwo uzi ko iperereza ko n'umunyabwenge azi ibyo ari byo, ariko n'ubundi ukavuga nzagenda ariko ngende mvuze ibi, kuko simbona ukuntu nakomeza gukora ibintu nk'ibyo yakoze, nzi ko hari ubutabera na Interpol. Kuko uyu mu infirmieri wamubonye mu bitaro akareba imyitwarire, akajya kureba, niyo mpamvu yabonye ko Interpol irimo imushakisha. Nibwo yabonye ko izina rye Interpol rishakisha, aravuga ati kuki baba bamushakisha undi muntu ki? Nuko byose byagiye bitangira. None se ubwo yumvaga ko we byarangiye nk'umunyabwenge, d'autant plus que yagomba kujya mu nkiko, noneho akagaragara nk'umweru. Ariko mu gihe ibyo bitaraba, urwango, ubugome biramwangira, akagaruka akavuga, agakomeza kwishinja. Ni ibyo babonye. Barangiza bakavuga ngo umuntu ngo urarengana ute, wumva na nyuma y'ibyo bintu byose biba byabaye ukomeza ugaruka ubyishinja. Biteye ubwoba. No muri gereza hagiye, trust me, azajyamo yandike, akomeza avuge,
agire kugeza umwuka umushizemo. Ubugome burya ntushobora kubuhishira niyo wagira. Ikindi ibyo Muhumuza yakubajije muri jenoside yakorewe abatutsi abahamijwe icyaha cya planification, abo banyabwenge avuga barenze 35,000. Ibaze aba intellectuel 35,000. Iyo nama ya kaminuza rero, urumuri rwa rubanda, twagize ibyago bikomeye cyane. Bagiye bavugana n'amashyirahamwe yagiye avuka, naje no kumenya ko ngo burya shyirahamwe ryaje kuyoborwa na Padiri Bizimungu, buriya ngo ari umubiri w'umuzungu amaze kwishyiraho, ayishyira mu mashuri hirya no hino, yamaze kwishyira mu seminari, ayishyira muri kaminuza. Nibagiwe iyo shyirahamwe ko yitwa yatoteje abatutsi cyane muri kaminuza. Icyo nshaka kuvuga ni uko twagize ibyago cyane, abize rugikubita ku bw'abirigi, ni nabo babaye abanyabwenge ba mbere, nabo babaye abayobozi ba mbere, bose hafi 99% bose babaye abaruharwa. Icya kabiri ni rya jambo tuvuga ngo umunyabwenge nk'umudogiteri, si umwe si babiri si batatu si bane. Mu bihe bishize nakurikiye Dr Bizimana asobanura bari mu rugo rw'abadogiteri, bari mu rugo rw'abalisansiye, uko bangana bakoze jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gihe ari i Nyanza, asobanura agasohora buri prefecture y'u Rwanda kiyagiye abanyabwenge ba mbere igihugu cyabonye bakoze jenoside yakorewe abatutsi. Ikindi rero muhoze muvuga kubyerekeye ikindi, ahubwo abavoka be rero nabo bakoze agashya mu rukiko bangwa mucyo, batanze ubuhamya ko bagiye mu Rwanda gukora iperereza, bakoze ngo iperereza nta muntu n'umwe wababangamiye, bakoze iperereza kandi ibimenyetso babanye hariya byose byashinjaga Rwamucyo, babivuga mu rukiko. Abavoka barwa mu cyo bati nta muntu n'umwe watubuje gukora iperereza, nta butegetsi watugenzeho, aho bamuregaga hose twaragiye dusanga ibyo bavuga nuko babivuga nuko yamaye baramushinja ari byarashegeze cyane. Ariko twite Maître Karongozi yarasobanuye ikindi, burya yaje gusobanura ko ngo ntabwo yaturutse basekuru baturutse muri Tanzania, ya ntara zimwe bitira u Rwanda zitwa ngo iki, Karagwe Karagwe hano hafi Karagwe. Burya avuga ngo igisekuru cye niyo gituruka Karagwe k'Abahinda. Yego, burya rero icyo yashakaga akenshi uriya mugabo, ariko ubugoma ejo turabisobanuye, ubugoma afite ntabwo ushobora gutuma ahumeka, kuko afite ikintu kimurimo gikomeye ngira ngo azakuza no kurwana mu rukiko muri gereza kugeza ejo buno wakumva bamurekuye, birashoboka. Cyangwa se azakora n'idega agirwa niga hariya burya bamuburana nize ko azamfunga wenyine, cyangwa bakamusha yamenyerura, kuko ntabwo ari umuntu usanzwe. Urakoze cyane Damien. Hanyuma turi kugenda tugana ku musozo, ariko reka mbaze Ruti, utekereza ko uru rubanza rugiye gutanga, cyangwa se nyuma y'izindi n'ubundi nazo twabonye, ukurikije uyu mugabo Rwamucyo uruhare rwe nk'uko turi kubigarukaho, ariko n'izindi manza zabanje, uru noneho ruratekereza ko ari nk'irihe somo rugiye gutanga ku bihugu bimwe bitaratangira gukurikirana abakekwaho iyi jenoside yakorewe abatutsi babituyeho cyangwa se babituyemo? Hanyuma se ni gute ruzandikwa mu mateka y'ubutabera mpuzamahanga bujyanye na jenoside yakorewe abatutsi? Urakoze cyane Muhumuza. Ikintu cya mbere umuntu yavuga ku nterahamwe zikidegembya ni ukuzereka ko mu gihe zigihumeka ntawe uzapfana ideni ry'amaraso yamennye. Icyo nzi cyo keretse niba apfa, ariko mu gihe bakihumeka ntawe uzajyana ideni ry'amaraso y'abatutsi yamennye, kuko ikintu kigaragara ubu ngubu muri iyi minsi ni uko isi muri rusange imaze kumva uburemere bwa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, kandi imaze kumva ko nta mpamvu yo gukomeza kwizirika ku bicanyi, kuko ni igisebo kuba nk'ibihugu byitwa ko ngo ari ibya champion ngo by'icyo bita ngo human right biporoteja abicanyi bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi. Rero ibihugu tunashimira amahanga ari kugenda byumva
akanumva ko hari hageze igihe kigeze ko bitandukanya n'abicanyi ndetse bashyikiriza ubutabera. Icyo ni ikintu cyiza umuntu yashimira ibyo bihugu, ariko tukanaburira abo bicanyi bose bakidegembya. mu Bufaransa baracyahari, mu Bubiligi barahuzuye, ba Musabyimana Gaspard, haracyariyo ba Sebatware Marcel barahari, twajya mu Buholandi twasangayo Bandereyehe Karori. Interahamwe ziracyahari, zirakidegembya, kandi n'abahakanyi ba jenoside barahari. Duhereye kuri Abafaransa baracyafite ba Jarike Habyarimana, baracyafite ba Rwarinda, Pierre Celestin. iyi FDI yose yidegembya mu Bufaransa no mu Bubiligi, turacyafite abo bose. Bigaragara ko bamaze kubona ko ubutabera bwabahagurukiye, ari nayo mpamvu nahoze mvuga ko babuze icyo bavuga, bamaze kuruca bakarumira. urabona ko amagambo yabo agenda agabanuka ndetse n'intege zigacika, kuko babona ko ubutabera bwabahagurukiye. icyo umuntu yavuga rero ni uko izi manza ku isi muri rusange, amasomo nta yandi, ni uko badakwiye kurebera ikibi, badakwiye kurebera abagizi ba nabi, nta gihugu kikwiye gusigwa icyasha cyo kwitwa ko ari abarinzi b'abicanyi, ari abarinzi b'abajenosideri. ntabwo gukingira ikibaba umujenosideri ni igisebo ku gihugu. icyo rero ni ikintu dukwiye gushimira cyane ibyo bihugu, kandi ni amateka akomeje kwiyandika ko jenoside yakorewe abatutsi ari ihame ritagirwaho impaka. Ibihugu bigomba kubifata bikabyumva gutyo nk'uko umuryango w'abibumbye wabyemeje, ahubwo bakahagurukira kurwanya abajenosideri no kubahiga aho bari hose bakabahana. niho ya mvugo yitwa never again izajya mu buryo, cyangwa se izajya mu kuri, ikaba ya nyayo. kuko niho never again izaba never again ya nyayo. kuko nitukomeza kubishyira mu magambo gusa, tugakomeza kuvuga never again, bizaba nka never again yavuzwe muri 1945 ubwo hakorwaga Holocaust, abayahudi bicwaga. nyuma yaho bavuze never again, ariko ntibyabujije ko abatutsi bicwa muri 1994. rero never again, kugira ngo ibe never again koko, ni uko ukuri kwa jenoside kuvugwa nk'uko kuri, kandi abahanga yose, isi yose ikahagurukira guhashya no guhiga abajenosideri bagahanwa. aho ngaho nibwo bizajya mu kuri. ndumva aricyo ngicyo navugaho muhumuza. urakoze cyane. hanyuma Egide, nawe dusoza, nakubaza nti muri iyi myaka 32 ishize, ubutabera hari bamwe bwagiye bugeraho, ariko se nanone hari abandi kandi nabo batari bake bataraburanishwa. ni iki amahanga utekereza akwiriye gukora kugira ngo iri hame rivuga ko nta wakoze jenoside uzacika ubutabera rikomeze kuba impamo? ubutumwa wasorezaho ni ubuhe? nibaza ko bigitangira ubutabera mu bihugu bitandukanye babonaga ko kubakurikirana ari ukwishinja nabo, cyane cyane ko nyine ubwo jenoside yakorewe abatutsi yabaga, ibihugu byose byari bihumirije. nta cyatabaye igihugu cy'u Rwanda, nta cyatabaye abatutsi bari barimo bicwa icyo gihe. Rero kuvuga ngo abantu babahungiyeho none mutangiye kubafata, byari ukwishinja kuri bo. ariko gahoro gahoro uko imyaka igenda bakabona ubukana bw'ibyabaye, ndetse bakabona noneho n'uburyo u Rwanda rwo nyuma y'uko abanyarwanda ubwabo bahagarika jenoside yakorewe abatutsi, kuko nta handi abantu baba baravuye ngo baze bayihagarike. RPF niyo yayihagaritse, ariko noneho barangije bakora n'uko bashoboye kose kugira ngo babanishe abanyarwanda, ndetse bakoresha uburyo bwiza bwa gacaca bwo kugira ngo abanyarwanda bashake uko abakoze ibyo byaha bya jenoside yakorewe abatutsi bashyikirizwa inzego, ndetse bakahanwa, bakajya muri za gereza, ababyemeye bakagerageza kugabanyirizwa ibyaha, hanyuma n'abafunzwe bakigishirizwa muri za gereza. uyu munsi bakaba barimo barangiza ibihano byabo bagaruka mu buzima busanzwe. habaho kwigisha abanyarwanda bose kubana
kubabarirana, kutihorera, hazaho ikintu cyane umunyarwanda. Hariho rero u Rwanda ibintu bikomeye u Rwanda rwanyuzemo bigomba kuba byarahaye ishusho ibyo bihugu, bakabona rero u Rwanda rwo rugeze kure, bityo rero nabo bakavuga batumva bariya abantu tuzi ko ibyabo byarangiye, nimureke twongere natwe turebe niba hariho icyo dushobora gukora. Ndibaza ko ari uko byagiye biza, noneho gahoro gahoro uko ibihugu kimwe iki ngiki gikora intambwe, gitera intambwe iyi n'iyi, n'abandi ariko bigenda, ibihugu rero bimaze kuba byinshi, cyokoze nyine tukibona ko speed cyangwa se umuvuduko ntabwo uraba umuvuduko abanyarwanda bifuza, kuko ababikoze ni benshi cyane kandi bari ahantu hose. Nkaba nizera ko rero bizakomeza kugenda nk'uko turimo tubibona, kuko magingo aya ngaya n'abakoze Holocaust aho bihishe muri za Argentine, muri za Brazil, muri za Peru na za Paraguay baracyakurikiranwa. Abangaba nabo ntaho bazabicikira, bazakurikiranwa kugeza igihe nta muntu tuzaba tukibona bidegembye. Urakoze cyane. Urakoze cyane Bwana Damien, nawe dusoza mu ncamake. Yavuga ko uru rubanza rwa Dr Eugene Rwamucyo rutanga icyizere ku butabera, ko ubutabera nubwo bwatinda amaherezo bugera ku bakoze jenoside yakorewe Abatutsi. icyo natangiriraho kandi soza no gushima byimaze yaba Maître Gisagara, yaba Maître Karongozi, yaba bari abantu bashinzwe société civile bari mu Burayi, bakomeze guhagarara bashakisha ubutabera, batanga ibimenyetso kugira ngo nibura baruharwa bashyikirizwe urukiko. Nibyo gushimirwa byimazeyo, kuko ntibasinze ntibahwema, kuko mu by'ukuri icyaha cya jenoside yakorewe Abatutsi ni icyaha kiremereye cyane. Umuntu ufite umutimanama, umutima w'umunyarwanda, buri wese byagombye kumuraza ishinga. Ahubwo nongeye nasaba n'abo mu miryango y'abakoze jenoside yakorewe Abatutsi kwitandukanya n'imiryango yabo, bakabashyikiriza urukiko, bakavuga n'ibimenyetso, kuko nibo mu by'ukuri banabizi kurusha abandi. Ejo kuri space twakoze nerekanye ko hari abana batangiye kwitandukanya n'ababyeyi babo kubera jenoside yakorewe Abatutsi. Ngo nuvuga ngo aba bana nabo barimo kubaka amateka y'amashyashya. Ejo nasubiyemo ukuntu abafana b'abicanyi ba Rwamucyo baje mu rukiko bakazana abuzukuru n'abana babo. Nuvuga ngo abana bavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, abana bakuriye i Burayi, abana bumvise umwanzuro w'urukiko, rusoma mu rurimi bumva. Nuvuga ngo ntabwo bamurega yuko ngo ari ubutuwize aricyo azira, baramurega umwanzuro w'urukiko bavuga ngo yagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, niyo mpamvu bamuhaye imyaka 27. Rero ngira ngo ahubwo batukoreye bamugano abana b'iki gihe, batukoreye umuti, kuko batwaye abana babo, abo bana babo bazihakana ababyeyi babo ejo hazaza. Icyo ndabishimiye kurushaho. Ikindi Egide abikomejeho, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda niyo yonyine yashoboye kugarura wa bumwe bw'abanyarwanda twagize hungabana, twateshejwe n'abakore n'ingoma Kayibanda n'ingoma ya Habyarimana. Rero bwa bumwe bw'abanyarwanda twongeye kubushimangira. Ni nayo mpamvu igihugu aho kigeze uyu munsi tubona ko kirimo gutera imbere, kandi noneho ntawe uhejwe, haba ku mashuri aho, haba mu nzego zose zitandukanye z'igihugu. Ntawe ushaka kubaza umuntu uri mu buyobozi hanaha umubona mu ishusho y'ubwoko, umubona ishusho y'umunyarwanda. Bwa bumwe rero twagaruye mu gihugu nibwo bushimangira igihugu aho kigeze uyu munsi. Rero ibindi tuzakora tubiganireho, interahamwe bamenye yuko ni icyaha kidasanzwe. Icyo cyo kirahagije. Murakagira Imana. Urakoze cyane Bwana Damien Nkaka. Reka rero mbabwire ko ari hano dusoreje ikiganiro cyacu. Twagarutse kuri uru rubanza by'umwihariko rwa Dr Eugene Rwamucyo uheruka gukatirwa imyaka 27 n'urukiko rw'i Paris mu Bufaransa, ariko kandi no ku zindi manza zimwe zagiye zibanza. Muraza kuduha ibitekerezo byanyu muciye aho hasi muri comments. Reka ngushimire cyane Bwana Egide ko wemeye kubana natwe mu kiganiro cya none. Ninjye gushimira abo wadutumiye, kandi nshimira na bagenzi banjye twari turi kumwe muri iki kiganiro. Ndagushimiye cyane nawe Bwana Damien Nkaka ko wemeye nawe kubana natwe mu kiganiro cya none. Urakoze cyane nyakugira Imana. Nizere ko n'ubundi navubanga tuzakora ikiganiro twicaranye turi Nyarugenge. Ubwo Egide yabihishe, reka mbivugira ahangaha. Yego.
reka ngushimire cyane nawe bwana Ruti ko nawe wemeye ko tubana mu kiganiro cya none. nawe ngushimire muhumuza kudutumira, nshimira n'abo twabanye, ndizera ko nk'uko Dami yabivuze mu minsi iza tuzaba twicaranye hano, imbona nkubone. Hari bamwe nabonye bita impunzi, ubwo bazabona ko bazabona ko baza- ari ibyifuzo bari kubifuriza ariko bihabanye n'ukuri, kuko nta mpunzi n'imwe iri muri iki kiganiro ubu ngubu. usibye n'ibyo ngibyo usibye n'ibyo ngibyo Mm. impunzi n'imwe ibaho abanyarwanda, ariko ushaka kumbwira uti umuntu nka Sibomana cyangwa Theo uguruka afata indege akajya muri hoteli akaba hakurya y'umupaka ngo yahunze. Ntabwo baba bahunze, bimutse bahise bakugeraho, nk'uko natwe turi muri ibi bigo twaje gushaka amaronko, twaje kwigisha abana, ariko icyo tubarusha ni uko icyo gihugu turacyakibona mu mutima wacu, turagikunda, kandi ibyo dukora turagikorera nk'abene igihugu. Nta impunzi zari ba kera bagiye gutama amashyamba, bagiye kurya amaposho, bagiye bagatora umurongo batazi batunzwe na Loni bitarabitayeho. Abangaba bari mu ma etaje baryamye mu mazu basusurutse bagira bate, bita impunzi bate? Ubwo nibyo biyita, ariko ubundi ntabwo ari impunzi, n'abimukira nibwo twabita. Yego. Yego, reka rero ubwo mbwire mwe mwese mudukurikiye ko aha ariho dusoreje. Ubwo reka dusoze tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho muherereye hose, naho utaha.